Yes, twongeye guterwa ishema ryinshi cyane no kongera kuza kubana namwe nshuti bakundwa ba Verite TV na makuru y'imikino aba agezweho abakunzi bamurera mu bihe byagiye bitambuka bagiye batubwira bati se ko nta makuru ya za transfer muruka kutugezaho bimeze bite ese ni ayari kuvugwa muri Murera mugiye ndamunduriza ibitekerezo byanyu byinshi cyane binyuze kuri ya nimero yacu twabahaye ya WhatsApp turabisoma cyane rwose kandi tukabasubiza rero ibitekerezo byanyu bigomba kubahirizwa kandi bikagenderwaho cyane gusa abo nagiye nsubiza nti igihe amakuru ahari kandi yanyu turajya tuza tuyabatangarize rero uya back twagarutse rwose kubahereza ubwino mukanya gasize tumaze kubatangariza bakinyi bamaze gusinyira Rayon Sports bamaze gutangazwa binyuze ku mbuga nkoranyambaga zayo ubu ngubu tugiye kujya tubagezaho amadiru yarangiye ndetse na yenda kurangira kuko iki ni igihe cy'imiriro yatangiye kurekurwa muri Murera ndagira ngo wegere hino mbere y'ibindi byose ubanze ukande subscribe maze winjire mu muryango mugari w'ababana natwe kandi baba bafite amakuru yize reka mbahereza urugero rwose cyane wenda mbere yuko tujya mu bindi bazaniye izindi nkuru ziremereye cyane Fitina Ombolenga final stage discussion bageze kuri stage ya nyuma rwose y'ibiganiro ndaje nkubwira uko bimeze ndaje nkubwire amafaranga Rayon Sports igiye kongera gucakira cyangwa se bivugwa ko hari amafaranga igiye kubona ndetse nigaruka rya Munyakazi Sadate muri Rayon Sports aho ryaturutse ndetse n'inkomoko yaryo Verite TV turaza tugashyiraho umucyo kubiriho biravugwa muri Murera na handi hantu nta kindi gitangazamakuru gikora kuri YouTube muri runo rwanda uzigera ubona ha makuru agezweho mu buryo bwa kukanyuretse hano kuri Verite TV hano kuri Verite TV niho tubakubita makuru agezweho muri Murera mu buryo bwa kukanya niyo cyaba igisiga gitambutse bakavuga ati iki gisiga cyoherejwe na Rayon Sports twe Verite TV duhita tuvuga ati igisiga cyariyo kiratambutse ni ngutyo update zose ugenda uzikura hano turaje tubibavira imuzi n'imuzingo iza rya Niyonzima Olivier Sef muri Murera twaritangaje kare mu kwezi kwa mbere umwaka usize turababwira ati ndibukanye nababwira ijambo ngira nti mu kwezi kwa mbere se mu kwezi kwa gatatu twakoze inkuru nyinshi cyane za Niyonzima Olivier Sef zimuzana muri Rayon Sports kuko amakuru yari ahari ndibuka hari abakunzi bacu bigeze kutwataka cyane rwose batubwira bati atwabitubwiye mu kwa mbere none ubigaruye mu kwa gatatu ati se katasinye byagenze bite ndabasobanurira ndibuka ko nababye ati Niyonzima Olivier Sef sezo ya 2024-2025 natayikina muri Murera muzavuga ati dore umunyamakuru w'igihuha wabayeho hano mu Rwanda ndetse n'ibihe byose Verite TV niwe munyamakuru wa mbere w'igihuha hano mu Rwanda iryo jambo nararivuze ikiganiro ndakizana hafi muri community ndongera ngikorere riposti mwongere mu cyumvi iri jambo narivuze ndavuga nti Niyonzima Olivier Sef sezo ya 2024-2025 nadakenera Murera muzavuge ngo Verite TV niwe munyamakuru w'igihuha twumvise wa mbere mu Rwanda iryo jambo narivuze bigendanye nuko abakunzi ba Murera bakiraga aya makuru ate se ko transfer uyitubwira ntibe nge nkababwira ngo sezo ya 2024-2025 kamba na roho agomba kuba ari muri Murera none yahageze mbabwira abandi bakenye bagiye batandukanye bagomba kuza muri Murera reka ibyo tubireke mbabwira ku munyeza mu witwa Kadimu Ndiaye ko agomba kongerwa amasezerano byanze bikunze mbabwira aho ibiganiro byari bigeze nyuma yaho Kadimu Ndiaye yaje kwisubiraho ibiganiro bisa n'ibisubiye irudubi kuri inshuro rero amakuru ahari yuko Kadimu Ndiaye yaba yamaze kongererwa amasezerano we nibyo turaza kubigarukaho umuntu zacu ziribuze kugenda zikurikira icyo sicyo twari tugambiriye cyane ariko ni uburyo bwo kubemforuma kugira ngo nujya wumva amakuru ujye utegereza abe iyo mbere yo kugira ngo nawe ugire icyo utangaza kuko tuba turi hano kugira ngo tubemforume rwose neza cyane rero turishimye cyane dutewe ishema ryinshi cyane no kongera kuza kubana namwe abakunzi bamurira bamaze iminsi badutunga gatoki ati none amakuru yagiye he twagarutse
twagarutse cyane rwose mwe mukande subscribe ubundi ibintu birusheho kugenda neza cyane rero nkuko byamaze kugenda bitangazwa iyi ni breaking news ni breaking news mbonye akakanya aho amatike yo kwinjira muri stade amahoro ku mukino wa APR ndetse na Police Football Club ku munsi w'intwari kuri uyu wa mbere aho rwose APR Lowa ndetse na Regira ari noti y'igihumbi uburyo bwo kugura amatike nabwo bwo nakuraga inkuru ntabwo bari bwagatangajwe ariko breaking ndabashije kumenya yuko kwinjira kuri stade ari igihumbi rwose kandi noneho ngo uburyo bwo kwinjira kuri stade buzaba bunogeje bumeze neza cyane rwose ari sawa cyane ayo niyo makuru niyo breaking yari ingezeho akakanya ndayiba breaking zende babwiye ati rwose reka namwe mube mumenya mube mutegura kanoti k'igihumbi mukegeze hafi nta gihindutse iyi niyo otike rwose igomba kuba yo kwinjira kuri stade amahoro reka twigire muri Murera mbere yuko njya kugaruka rya Munyaka Sadate ayo makuru aho yaturutse ndetse nibyayatije umurini nibyatumye inkuru zikomera cyane zigaruka rya Munyaka Sadate muri ekipe ya Rio Sport reka kwanza bari naho tunatangirira reka nkubwire ko hari umwe mu bakoresha imbuga nkoranyambaga byumwe hariko kuri Twitter bamwita aravuga yiyita ngo urinde wiyemera mu minsi isize abinyujije ku rukuta rwe rwa Instagram rwa Twitter ubwo ni X yahoze ari Twitter yaragize ati nkurikije uburyo abareyo barimo kwamagana retired ko abayobora nabi aho bageze ko nyine aho bageze ko basaba Paul Kagame ko ari we wamwikuriraho birashoboka ko adakenewe agire agende yongera hati dukeneye Sadate Munyakazi niwe wacu nubundi akiri perezida wabonaga afite imigambi ifatika uyu ni urinde wiyemera niko yiyita kuri X uyu muramuzi Umunyamakuru Lorenzo Christian wa RBA nawe akimara kwibona ngutya nawe araza bipostiga ku mbuga nkoranyambaga ze amakuru rwose ibitangazamakuru bigiye bitandukanye bitangira kubigarukaho biti Munyakazi Sadate ati abakunzi ba Murera baramwifuza mu buryo bukomeye cyane ati retired ntibamushaka rero ibingibi byaje kuzura inkuru yavuzwe mu bihe byatambutse mu menzi yashize by'umwihariko hagati kwezi kwa gatatu no mu ntangiriro z'ukwa kane ko Munyakazi Sadate yaba ashobora kuzahabwa posti muri Murera kugira akomeze kuyifasha ari hafi yayo ariko atari umuyobozi mukuru ibyo byaravuzwe birarangira rero isoko y'amakuru yigaruka rya Munyakazi Sadate naho ngaho yagiye aturuka nange reka mbabaze ntise bareyo hagati ya Uwayezu Jean Fidel ndetse na Munyakazi Sadate mwakumva ari nde wabayobora mu yindi manda isigaye cyangwa se muri manda zikurikiyeho dore ko amatora agomba kuzaba mu kwezi kwa cumi aribwo Yezu Jean Fidel azaba arangije manda y'imyaka ine muri ekipe ya Murera murabona ari nde wabayobora muze kutubwira hasi muri comment kabisa murabona ari nde wabayobora hagati ya Yezu Jean Fidel ndetse na Munyakazi Sadate gusa nubwo bimeze ngutya abenshi baravuga bati nubwo Munyakazi Sadate yarayoboye Rayon Sports harimo ibintu byo kutumvikana harimo za rwasera zigiye zitandukanye atari ko Rayon Sports yaratsindaga igahabya abakeba ikanatwara ibyo bikombe atari ko buno ekipe byitwa ngo ifite amafaranga ngo twende ifite finance ihagaze neza ati bikombe byarabuze ati biraterwa n'iki why ati niye mpamvu iri gutuma Rayon Sports buri insinzi benshi bakavuga bati reka dutegereze uko Uwayezu Jean Fidel ari buze kugura abakinnyi of course byose birashoboka ariko iyi post ikimara kujya hanze ni ibitekerezo ngiye ntari busome ariko hari abagiye bavuga bati twebwe turashaka Munyakazi Sadate abandi bakavuga bati Uwayezu Jean Fidel nagumeho ni 50-50 benshi bifuzaga ko rite yadahaguma n'abandi benshi bakavuga ati Munyakazi Sadate naze ati niwe wacu kabisa reka twigire kuri Fitina Omborenga
nyuma yuko Niyonzima Olivier Sefa atangajwe nk'umukinnyi wa Rayon Sports, Fitina Ombolenga ntakabuza nawe ibiganiro bigeze kuri 98% byamaze kuba birangira kugira ngo atere ku mukono ku masezerano, harabura 2% rwose uyu nawe akaba umukinnyi wa Rayon Sports, kuri 2 akazaba hafunze neza cyane rwose nyuma yuko Serumogo Ali Omar nawe biro gutangazwa ko ashobora kwerekeza muri ekipe y'igipolisi cy'u Rwanda, ubundi Fitina Ombolenga akaza kuba akaba kuri 2 ameze neza cyane, 2 ayifunga arimo rwose afasha ekipe ya Rayon Sports kutinjizwa ibitego. Ni gutyo bimeze Fitina Ombolenga nawe rwose vuba hangaha araza gutangazwa nk'umukinnyi wa Rayon Sports, kuko diru zimwe na zimwe yarategereje zo hanze inyinshi zamaze kugenda zifeyiringa, izo bari bitezeho ngo zamaze kugenda zifeyiringa. Rero amakuru hari ni muri Murera, nta yindi shuri hari dore ko nawe yagiye abyemera, nubwo yagize ngutya gaca bugeri bwa nyuma akajya kuvuganira na polisi, ariko rwose ibyo polisi yamuhaga ngo ntaho bihuriye n'ibyo Rayon Sports yari yamwemereye. Rero kuri iyi nshuro aho biteganyijwe ko muri iki cyumweru nikirenga iki cyumweru Fitina Ombolenga taratangazwa nk'umukinnyi wa Rayon Sports, ngo ntabwo azaba akiri umukinnyi wa Rayon Sports rwose, ntabwo Rayon Sports izaba ikimwifuza, nta nubwo izaba igikeneye kumusinyisha. Iki cyumweru nikirangira rwose niyo makuru nizo abari za ndani zihari, Fitina Ombolenga rwose nta gihindu turaza kuba ari umukinnyi wa Murera. Ikindi kigazweho niki rero, Rayon Sports ntabwira habwa amafaranga ihabwa n'umuterankunga miliyoni zirenga 200 nyine amafaranga n'umu masezerano, bivugwa ko mu rwego rwo kwirinda ko wenda bazagira ibazo by'amafaranga ngo uruganda rwa Skol rwabaye rwirinze kuba rwabaherereza miliyoni 240, baravuga bati mwe mure kritisho twa ayo mufite ndetse nawe twabahaye yo kubafasha kurekirita abakinnyi, ngo kuko hari amafaranga Rayon Sports yahawe na Skol yo kubafasha kurekirita abakinnyi, timutwarayo mube muyakoresha aya ngaya kugira wenda mutazaryoherwa n'isoko mukaba mwayakoramo azabafasha guhemba abo bakinnyi, reka tuzayabahesezo irangiye Prito Omerikato irangiye sezo ya 2024-2025 itangiye. So ni gutyo bimeze, ariko anytime mwakenera gusinyisha umukinnyi mukabura amafaranga, nanone twabaho makiya kugira ngo mwigurire intwaro iremereye cyane, byinshi cyane biri gutangazwa muri Murera. Ubu rero Keve mu bakinnyi yari yaraproposé Rayon Sports ko bagomba kwisinyira, nawe akaba yayisinyira, uwa mbere arasinye, hasigaye Ombolenga, hasigaye Nsabimana Emabre, ubundi rwose proposal ya Muhire Keve ikazuye neza cyane, nawe akaza gutereka umukono ku masezerano, bivugwa ko ashobora kuba yahabwa miliyoni 40 z'amafaranga y'u Rwanda. Mukomeze mugira ibihe byiza, iyi ni Verite TV turabashimiye.